Umva. Nako ibyo byo nabyihanganira aho mba nazengutse umugongo bo wacitse. Rero kuno mba nabaye warangiza ugafata akanya kawe ngako ngako na tayo ndi gukorupanga ugashyira izo nkweto zawo ngaho. Rero kuno ndi kushakwagira. Harije ngo nokuru wa boss. Niwe wa buri boss nawe. Niwe wa mbemba gute nako nagunika gutyo ngo bya. Wazaje gukora akazi kawe ushinzwe ukareka kuzutsa kuri. Ereka neza ubonye n'imbaraga zo kuvuga. Tari kusumu ngo ubu koko kubujya ngo nzakora iki? Ubu neza neza. Kandi nzavuga bakwirukana. Wakukunyirukana mu ngo uzose n'uzanyirukana nayo gusigaranye rebe ikintu nawe rebe ikintu maje kubyimba n'ikintu bagusize ungana. Ntako mba ntagize. Buri kimwe cyose nakiguhereza imyenda ngafura ibiki byose nkazengurukana hose kabane giye akazi kose ko mwuru rugonga ko. Ariko subu ngo bono zikusoza ikigo. Umva uragiye. Uragiye. Cyagenda. Nanye ndagutegereje uragara kunsanganga. Ntahantu njye nanye nani cyonkora ibyo nakoraga byose ura nawe. Ndabe gusiga biraza gutegereza umenye yuko utari bwaje uragiye uragiye koko erega neza rafatanya ndenga ngo barangaze kamye byende nubundi nanye cyonze iki nta kintu ndi bwakore na kimwe ndateye kutwonja ubundi yaba uragiye cyaje kizu urango cyo kiswe kiri kumema umva genda hagiye abagiye ubundi kera umuntu yarabyukaga akoropa mu rugo ibintu byose nkabikora kandi bakamfasha ariko aho naboneye akazi mu rugo wagira ngo neza ni nk'ikizi ariko banshyizeho rewe uriya mukaritasi umva mwihorere nawe ucyurwa n'igicuku ubona ni ngiye gufungurira ariko nanjye ntacyo nkora uno munsi naragufungurira kandi ngene nanjye ndebe ukuntu mbigenza agaceri ngateka ubundi nkarye aya barakunsigiye niba ariko ngo ukumaje kumera agahembu uzabyihorera ariko ubundi nanjye nzajya nifata nk'umunsi nk'uyu ngiye mbigenje mu rugo karirimbo k'umwana nkaririmba ibintu byose dukora komana yanjye.